Reka tubasuhuze tubifuze gukomeza kugubwa neza, kugira impagarike n'ubugingo, kugira Imana n'amafaranga, abakunzi b'Intare Official. Muri iki gitondo rero tubazaniye amakuru agiye atandukanye, ni amakuru ari kubera imbere ku rugamba, ibintu byakomeje gukomera. M23 Alliance Fleuve Congo bamaze kwiyemerera ku mugaragaro ko aribo bagabye ibitero ku cyicaro gikuru cya drone hariya mu mujyi, hariya ku kibuga cy'indege cya Bangoka muri Kisangani. Urumva ko intare za Sarambwe zamaze kugera mu yindi ntera. Ibi ngibi se byo biraza kubyara iki cyangwa biraza gutanga iki, mu gihe intare za Sarambwe zavuze ziti ntabwo dushobora kwihangana, ntabwo ibi ngibi dushobora kubyihanganira, ahubwo tugiye kubereka ko natwe turi abantu, ko turi abagabo, tugiye kubavuniza umuheto. Muri Plaine de Ruzizi ibintu bikomeje kuzamba, ibintu bikomeje kuba bibi, ibintu bikomeje rwose gufata indi ntera, aho ubona ko intare za Sarambwe, ku makuru dukura imbere ku rugamba, intare za Sarambwe ziri gucengera, ziri kwinjira imbere kugira ngo zibashe gukubita Wazalendo. Hari amakuru menshi tugiye dufite abigaragaza rwose, bamwe batakamba bavuga ati intare za Sarambwe zirazamutse, bazamutse gutya na gutya. Turaza rero tubagezeho n'iryo tangazo Alliance Fleuve Congo yabashije gusohora. Ubungubu rero uri kumva ko ibintu byamaze kuba bibi, intare za Sarambwe zamaze kuvuguta umuti. Turaza turebe n'ubundi imbere ku mirongo y'urugamba uko byitwaye. Eske ya masezerano biri kubera hariya i Doha muri Katari byo biraza gutanga siki? Nabyo turaza tubisesengureho, turebe niba hari icyo biza gutanga cyangwa niba ahubwo ariho urugamba rugiye gukomera, urugamba ariho rugiye kuba urugamba rukaze. Ngaha wenda ndibuze gutangira n'ubundi ntangirira kuri rino tangazo ryasohowe na Alliance Fleuve Congo M23. Kamanze nasuhuza abavandimwe bose aho baherereye, nanihanganisha umuryango uri hariya muri Goma, hari imiryango bakore accident hariya mu nzira yerekera inzira yerekera muri biriya bice bya Rubaya, baza gukorera accident hariya mu Bihambwe. Abo rero harimo abavandimwe n'ubundi nabonye bakoze accident, abo bose rwose ndavuga ati nibakomeze kwihangana, iriya miryango yabuze ababo rwose, ndababwira ati nibihangane, nta kundi, niyo si ya none, niyo si turimo rwose, kwihangana bitera kunesha. Reka tujye rero kuri ririya tangazo n'ubundi, reka tujye kuri ririya tangazo ryasohowe na M23. Ubona ko M23 n'ubundi yazanye ibikoresho n'ubundi bigezweho, ku buryo kiriya gisirikare cy'abakroshari rwose bagiye kukihaniza mu buryo bukomeye. Iri tangazo rero rigira ritya. Ndabasha kurisobanura nguko, wenda ndarisobanura mu Kinyarwanda nubwo ryanditse mu Gifaransa, ariko ndagerageza kubijyana mu Kinyarwanda. Iyi nyandiko ni itangazo ryemewe ryasohowe n'umutwe witwa Alliance Fleuve Congo M23 AFC bar M23 Mouvement du 23 Mars. Ni itangazo ryasohotse ku itariki 3 z'ukwezi kwa kabiri 2026. Muri itangazo uyu mutwe utangaza ku mugaragaro ko hagati ya tariki 30 z'ukwezi kwa mbere na tariki ya mbere z'ukwezi kwa kabiri 2026 wakoze igikorwa cyo gusenya ikigo cya gisirikari gicungira indege kibamo indege zitagira abapilote drone, cyari kiri ku kibuga cy'indege cya Kisangani, ni hariya Bangoka. Bagaragaza ko icyo kigo cyari ikigo cy'amakuru cyategurirwagamo, kikahuzwa kandi kigashyirwa mu ibikorwa bya gisirikare byahitanye abasivile ndetse n'ibitero byibasiye imyanya yabo mu bice bavuga ko
byabohowe birimo Masisi, Walikale, Rutshuro, Lubero, Karehe, Mwenga, Minembwe. Donc ni ukuvuga ngo kiriya kigo ni ikigo cyacurirwagamo umugambi ukomeye, nicyo kigo kikuru cyafatirwagamo amakuru ajyanye n'ibitero byose bya drone. Ni ukuvuga ngo ariya makuru nicyo cyayarekritaga yose kikagenda kikayahuriza hamwe, bakamenya ngo hariya turajya gukora ibitero hariya, noneho bakoherereza abandi ayo madone, bakayoherereza abari ku kibuga cy'indege cya Kalemi, abari ku kibuga cy'indege cya Bujumbura, abari ku kibuga cy'indege cya Kindu, noneho bakagaba ibitero bakoresheje drone, bakajya kwica abaturage nk'uko mwagiye mubibona. Alliance Fleuve Congo M23 ivuga ko iki gikorwa cyabo cyabaye nyuma y'uko bagaragarije inshuro nyinshi kandi mu buryo bugaragara ko hari ubwicanyi bukorerwa abasivile mu bice bivugwa ko byabohowe bukozwe n'ubutegetsi bwa Kinshasa. Hano reka ndabivuge neza nongere mbigire, AFC M23 ivuga ko iki gikorwa cyabo cyabaye nyuma y'uko bagaragarije inshuro nyinshi kandi mu buryo bugaragara ko hari ubwicanyi bukorerwa abasivile mu bice bivugwa ko byabohowe bukozwe n'ubutegetsi bwa Kinshasa. Ariko aya matangazo yose yirengagijwe ku bushake. Bakomeza bavuga ko batigeze kandi batazigera bicara barebere igihe abasivile b'inzirakarengane bakomeje kwibasirwa mu buryo buteguwe. Donc abasivile bakomeje kwicwa, bakomeza kwibasirwa, Alliance Fleuve Congo M23 ikavuga ko itazabyihanganira, bityo bagagira ubutegetsi bwa Kinshasa ko aho bazakomeza gukora ibyo byaha, Alliance Fleuve Congo M23 izakomeza gufata ingamba zo gukuraho inkomoko y'izo mbogamizi. Ni ukuvuga ngo hariya hantu ku kibuga cy'indege cya Bangoka niho hari ibirindiro bikomeye, ari naho twavuga donc ni ku nkomoko y'ibitero aho biva, donc ni mu mizi ni naho rero hano Alliance Fleuve Congo izakomeza gufata ingamba zo gukuraho inkomoko y'izo mbogamizi, donc kurandurana n'imizi. Iri tangazo rikomeza risaba leta ya Kinshasa guhitamo mu buryo bugaragara hagati y'amahoro n'intambara. Donc leta ya Kinshasa ihitemo intambara cyangwa ihitemo amahoro. Iri tangazo rivuga ko nibahitamo amahoro igomba kububahiriza byimazeyo agahenge. Donc Kinshasa niramuka ihisemo ko amahoro abaho, Alliance Fleuve Congo ntizigera yanga amahoro, kuko Alliance Fleuve Congo n'ubundi uburyo na M23 yasabye ko habaho ibiganiro hagati, ariko leta ya Kinshasa irabyanga. Baragenda bafata ndetse bamwe mu bayobozi ba M23 babajyana i Kinshasa, bamarayo amezi 18. Gisegeti yarabicaje ngo bazaganira barushye bavuye bazariya muri Sabyinyo. Gisegeti aza kubagabaho urugamba, none reba ibyo rwamukururiye, urugamba yashoje. Hano niba barahisemo intambara izaryozwa ingaruka zose. Donc ngo niba Kinshasa ihisemo ingaruka zose z'intambara Kinshasa izamenye kuzirengera. Alliance Fleuve Congo ivuga kandi ko Kinshasa igomba kureka gushinja abandi, bashimangira ko aribo bakoze igikorwa cyo muri Gisangani. Ngo donc Kinshasa ireke kwirirwa iri gushinja abandi, iravuga u Rwanda.
M23 yemera ko ariyo yabikoze, ko aribo batwitse biriya birindiro bya drone biri Gisangani. Ariko hariya Kinshasa nayo bayeretse ko M23 nayo ifite ikoranabuhanga rihambaye, kuko haturukaga drone bahatwitse. Niyo mpamvu uri kubona ko nabo bacecetse. Kinshasa yazibye rwose. Hano ASM 23 bati ngo ivuga kandi ko Kinshasa igomba kureka gushinja abandi bantu ibindi bihugu kubyijundika no kuvuga ko aribo bakoze kira gikorwa cyo gutwika hariya. M23 ishimangira ko aribo bakoze igikorwa cyo muri Gisangani, kandi ko leta ya Kinshasa izi neza ko ibikoresho bya gisirikare yasize ku bibuga by'indege bya Goma na Kavumu. Banongeraho ko gukoresha drone n'abacanshuro atari uburenganzira bwihariye bwa Kinshasa gusa. Wumve niyo ndi kukubwira ati ngo M23 AFC yabaze kwiyemera kuri Kinshasa. Irababwira iti ntabwo ari mwebwe mwemerewe gukoresha drone mwenyine. Ikindi ntabwo ari mwemerewe gukoresha abacanshuro mwenyine. Nkuko mugenda mukabagura tukabwira amahanga ko gukoresha abacanshuro bitemewe, natwe twajya kubazana kuki so batakoresha abazungu. Niko sha muzi ko bo atari abantu. Nabo ni abantu kandi baratekereza ibyo kuvuga ati ngo bazakoresha mwebwe drone mwenyine, muzakoresha indege mwenyine. Ibyo mwasize ku ikibuga cy'indege mwagisizeho n'indege, ikibuga cy'indege cya Goma mwagishyizeho Sokoyi, mugisigaho n'indiriko butere iri avion de chasse ndetse n'amadrone murayahata. Mwari muzi ko M23 mwasize za kamikazi, mwari muzi ko cyangwa izo bafatiye muri Rwindi, bafatiye drone muri Rwindi. Izo zose rero zigomba gukora. Ku gice cya nyuma cy'inyandiko urupapuro rwa kabiri rwo ngiyeho, M23 irasaba umuryango mpuzamahanga kwihutira gutabara kugira ngo ihagarike ihohoterwa ry'ubutegetsi bwa Kinshasa bukomeje gukora abaturage, kandi ihoshe ikibazo cy'ubudahana ku byaha bikorerwa abasivili. Abasivili bari gupfa ariko bakabura uwabavugira. Alliance of bikorwa na 23 basoreza bemeza ko bakomeje kandi bashikamye ku mugambi wo gushaka igisubizo cy'amahoro ku ntambara iriho. Itangazo ryashyizweho umukono igomba ku itariki 3 z'ukwezi kwa kabiri 2026 risinywa na Lawrence Kanyuka, umuyobozi ushinzwe itumanaho muri Alliance Fleuve Congo AFC. Imbaraga ku ntare za Sarambwe, imbaraga kuri MRDP twirwaneho. Good. Ahangaha rero urugamba niho rwajya gukomera. Urugamba rushyushye we rwenda kurangira. Ubu ngubu rurashyushye. Gisageti nagiye kubona ko, reka manze nababwiza ukuri, uru rugamba ukuntu ko rwari ruteye. Intambara yo ku butaka Alliance Fleuve Congo M23 yamaze kuyitsinda Auguste, sibyo? Yamaze kuyitsinda nongere mbivuge ko yamaze kuyitsinda. Igisirikare cya Kinshasa kiravuga giti reka noneho twebwe dukoreshe iyi kirere noneho Alliance Fleuve Congo M23 iberetse ko n'iyi kirere nayo iyishoboye. Icyambere nuko ijye kurimbura imuzi waho bituruka, ikagenda ikavuga ati ibitero bituruka naha, rikariho tumanza twagira ute twarimbura. Icyo ni ikimenyetso kigaragaza imbaraga zidasanzwe za Alliance Fleuve Congo M23. Murumva ko M23 rwose ibintu ikomeje kubikora, kandi ikababwira ati ntabwo ari mwe mwemerewe gukoresha abacanshuro mwenyine, natwe turabemerewe. Byo ngibyo rwose ntimubizane ngo nimwe muzabakoresha mwenyine. Negative. Ibintu rero ubona ko bikomeje gukara, ibintu bikomeje gukakara. Intare za Sarambwe nkuko zamaze kwibabwira zirababwira ziti ntabwo ari mwe mwenyine mwakoresha abacanshuro, ikindi si mwe mwenyine mwakoresha
ibice bigiye bitandukanye, cyangwa ngo ni mwe mwenyine mwakoresha abacanshuro. Ati natwe turabyemerewe. Ano makuru rero, ano makuru ndaza kuyakurikirana. Bavuga ko hari ambiscade n'ubundi ya Wazalendo yaba yateze intare za Sarambwe ari hafi ya Mweso, ariko ndahamya ko ino nkuru niyo kubeshya, kuko ndabikura kuri Wazalendo info. Abangabo bo barabeshya, kandi hari ya Mweso mafite abantu baba bari kumpereza ikintu ku kindi uko byitwaye. Uko byitwaye rwose, amakuru imba nyabona akantu ku kandi. Akantu ku kandi rwose imba nkabona. Hariya muri Plaine de Rusizi. Plaine de Rusizi ibintu naho bikomeje kuzamba, ibintu bikomeje kuba bibi, ibintu bikomeje kwangirika rwose. Ubona ko ibintu bikomeje kuzamba, ibintu bikomeje kuba bibi. Amakuru aturuka hariya rero araza akatubwira ko intare za Sarambwe zazamutse ku bwinshi. Intare za Sarambwe zazamutse ku bwinshi, ziva hariya za Kamanyora. Abandi bava i Bukavu bazamuka ari amakamyo, arabavuga amakamyo 20, abavuga amakamyo 28, abavuga amakamyo 18. Buri bantu bavuga biturukanye n'abo babonye. Akiyongeraho ko babonye icyo bita char de combat cyangwa blende, le blende, auto blende, imodoka za blende nazo zazamutse, ndetse zizamuka nk'uko zarenze Ruvungi. Zirazamuka zigera Runingo. Rubango yuvuye Ruvungi ugiye kugera Runingo. Mu gihe muri kiriya gice cyari uvuye za Kiriba uri kumanuka epfo, hari igice kirimo abasirikare b'Abarundi bamaze kugoterwamo, babuze ukuntu ko bavamo. Ariko nko milimetero 5 uvuye Kiriba uri kuza buriya Kiriba, kuko Kiriba irimo FARDC na Wazalendo, baje gupiya. Hari n'abaturage nabonye mararamiko yabo bose bari gusakuza, bari kuvuga ati guverinoma rwose ni mudufashe, bari gutabaza, bari kuvuga ati turi kwibwa n'abasirikare bacu na za Wazalendo, nibo bakagombye kuturinda ariko nibo batumereye nabi. Abo baba bari gutabaza mu gahekamwe. Mu mitabarize yabo bagatabaza bavuga ati mudufashe. Abandi nabo bagatabaza bari kuvuga ati ngo mutubwirire abasirikare b'u Burundi bari aho ngaho muri Plaine de Rusizi, ati ibintu byakomeye, ibintu byakaze. Ati barazamutse, ati icyo bagiye kubakora kiruta cya kindi babakoreye cyagiye mbere. Murumva? Ati mutugirire ikigongwe mwogahekamwe, muva aho ngaho mwe mugiye muri Uvira. Nitwibagirwe ko hejuru muri Moya Plateau harimo abasirikari ba mama 23 bari hariya za Remera. Abandi bamaze kugera muri ya misozi yo hejuru iriya ikikije n'ubundi hariya aribo za Kirungwa na za Mitamba. Iriya misozi irimo mama 23, ku buryo abantu batangiye kwibaza bakavuga ati intare za Sarambwe zigiye kongera gusubira muri Uvira. Reka mabwiza ukuri, ntabwo intare za Sarambwe ziri busubire muri Uvira. Muri Uvira sari mwiki amahanga yongera asakuza. Ari amasezerano amaze gusinyira Doha. Reka mbwira abantu bari kubimbaza ati intare za Sarambwe zigiye gusubira muri Uvira, ntabwo zijyamo. Ibyo mbabwiye ni ukuri nuko zitajyamo. Impamvu utari bujyemo ngiyi, bamaze gusinya amasezerano, baravuga ati hari yagiye gukora ingamo za CRG, ni ari CRGR, uriya muryango mpuzamahanga wa Afurika, ni bari ibuki simbizi ibyo byabo. Akazamo na Monisco. Monisco igiye kudeploying ingabo hariya, sibyo? Igiye kudeployinga ingabo hariya. Nyuma kwa deploying ingabo se CRGR, ni bari CRGLR ingabo, ndetse bakajya batanga amakuru. Alliance Fleuve Congo ramutigiye muri Uvira M23 batangira kuba ati ngo M23 ngo ibineyemo, ugasanga batangiye kwitwaza ati niyo yishe ya masezerano, irabareka bagende bajyemo banagumemo. Monisco ikomeze yikoranire na FARDC,
gusa uko bakorana kose mwibuke bakoraniye mu mujyi wa Goma, ariko ntabwo byatumye umujyi wa Goma utabatombe. Mu gihe rero bazakomeza gukorana nabo, n'ubundi M23 zababwira ati ibi muri gukora ntabwo tubyemeye, babarasa. Ariko ikintu kiriho biturukanye na mararamiko y'abaturage bahariye bari kuraramika, ntabwo M23 iri buze gukomeza kubemerera yuko bakomeza guhangayika, bagakomeza kugirirwa nabi n'abakoroshari. Reka wenda mu byumve uko abaturage wenda bari kuraramika. Muri hangana rwose, aho nari nabigashyize ako ka audio ndakabuze, ariko ntacyo bitwaye n'ubundi wenda reka mvuge kuko nge nakumvishe ibyo bavuze. Bahamagariraga guverinoma Kinshasa bayibwira ati mudutabare cyangwa dutabarwe na M23. Mu gihe twebwe twari twizeye ko ari mwebwe ngabo zacu, mutubwira ko muri ingabo z'igihugu, mutubwira ko Wazalendo ari abana bacu, ko aribo bagomba kudufasha muri byose, namwe mukadufasha. Ngo ariko ikintu kitubabaje ni kimwe, nuko kuva Kiriba uri kuza Runingo, abasirikari ba FARDC ndetse na Wazalendo bari kuza kwihisha hafi y'umuhanda. Bamara kuza kwihisha hafi y'umuhanda, bakiba abaturage, bagapiya abaturage, ngo hari abo batwaye amafaranga, hari abo batwaye amatelefone, ndetse n'abagore n'abakobwa bagafatwa ku ngufu. Ati turatabaza, ati mu gihe M23 mu minsi mike yagize ahangaha ntabwo bigeze babikora, nta muntu wigeze yibwa, nta muntu wigeze arepingwa akorerwa violence. Ariko biratubabaje kubona mwebwe mu mwanya muto mugeze ahangaha bahabahaye. Ibikorwa biri gukorwa rwose birahangayikishije kandi birababaje. Ngo turasaba kugira ngo mudutabare, turasaba ngo mudukize FARDC, mudukize Wazalendo, muze mudutabare, munahane abangaba bari gukora ibi bikorwa. Ndikumva ko kugira ngo abaturage bakomeze gutabaza nuko bahangayitse mu minsi mike. Mu gihe rero intare za Sarambwe zamaze kuzamuka, bavuga ko intare za Sarambwe zishobora gufungira no mu ndari za Kiriba. Ayo ni amakuru wenda nkura ku bamotari, n'abakuru buriya ku bamotari burya bakubwira ngo ntabwo aba yizewe kuko abamotari babara yabo. Ni amakuru nkura ku bamotari, ariko amakuru yizewe nuko habayemo renforcement kandi intare za Sarambwe zikaba koko zamaze gupanga ko urugamba rugiye gukomera, urugamba rugiye kuba urugamba. Urugamba rugiye kuba urugamba rero, ibyo ndi kubabwiza ukuri. Hari umuntu wabonaga sinzi niba ari ngo tyaza amenyo ngo uzarya bakame. Icyo mbabwiye cyo kimwe nuko ibintu bishobora gukara kandi ibintu bishobora gukomera. Reka tuza turebere kure bya ndise bya Doha, hari icyo bizafasha ku bijyanye n'ino nzira y'amahoro bari kuvuga, cyangwa nabyo bizaba ku munwa n'amasigara cyica. Mu bihe bya none politiki yo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo igaragara nk'ikinamico yiganjemo igitutu n'igitutu byashinze imizi. Abatavuga rumwe n'ubutegetsi n'abaharanira uburenganzira bwa muntu barafungwa ku bwinshi muri Kinshasa, abandi bagahitamo ubuhungiro kugira ngo barokoke ihohoterwa rishobora kubahitana, mu gihe urutonde rw'abapfuye rukomeza kwiyongera mu buryo bubabaje, rukanagera no ku basirikare bakuru mu ngabo z'igihugu. Sibyo mubyibuke, ibi ngibi wenda ntabwo turi buze kubigarukaho cyane kubera impamvu abo gufungwa murabazi. Abajenerali barafunzwe, abakoloneli barafunzwe, abanyepolitiki barafunzwe, abandi bo bagahitamo guhungira bagahitamo guhungira muri M23 muri Alliance Fleuve Congo. Murababona buri munsi ba Claude Ibila, niba ari Balanki, bande bose bagiye baza. Iyi shusho y'igitutu ikabije igaragaza guhangana rikomeye ry'imikorere y'inzego z'igihugu, aho gutanga ibitekerezo bitandukanye bifatwa nk'icyaha, naho kutavuga rumwe n'ubutegetsi bikagereranywa no kubangamira umutekano w'igihugu. Muri uru rwego ibisabwa byatanzwe n'ishyaka Ensemble pour la République
ntibigomba gufatwa nk'amayeri ya politike cyangwa igitutu cya hato na hato, ahubwo ni ibisabwa bishingiye ku mahame shingiro ya demokarasi. Ni ururimi rwa politike rw'ibanze rugaragaza ko nta biganiro by'ukuri byabaho mu gihe hatubahirijwe amahame y'ibanze agenga leta igendera ku mategeko. Ababa barasaba kugira ngo ibiganiro bijye bibaho ariko bihuje abanyekongo bose. Ibi ni Assemblée pour la République iriya iyobowe na Moise Katumbi Chapwe. Ati bino biganiro kujyamo abahagarariye gutya na gutya, ariko ibiganiro by'abakongomani bose nibyo byakagombye kuba iby'ingenzi. Gukuraho imanza zishingiye ku mpamvu za politike, gufungura byihuse imfungwa za politike, leta Kinshasa ntibikorwa. Guhagarika gukoresha ubutabera mu nyungu za politiki, gukuraho inzitizi zimwe na zimwe n'ubundi ubona ziriho. Hari inzitizi nyinshi n'ubundi uhasanga ubona ko zibangamira inzira y'amahoro. Guhagarika ibikorwa byose by'igitugu, gukuraho inzitizi zishingiye ku mategeko zituma abantu babuzwa kugenda, no guhagarika ibikorwa byose by'igitugu. Ibi byose ni intambwe ntoya cyane yo kubaha leta igendera ku mategeko. Ibi ntibigomba gufatwa nk'impano idasanzwe n'ubutegetsi, ahubwo ni inshingano zigenwa n'itegeko nshinga ku butegetsi bwose bwifuza kwitwa ubwa demokarasi kandi bufite ishingiro. Ngezo za demokarasi bavuga, zo za demokarasi numva ko nazibona, numva ngo ni ubutegetsi bw'abaturage bubereye abaturage, bukorera abaturage. Izo za demokarasi bavuga, ariko amagani Kongo iharanira demokarasi ntiranayigeraho. Izo za demokarasi ngewe bajya bavuga hano muri Kongo narazibuze. Bakaba bati mu gihe inzego z'ubutabera zikomeje gukoreshwa nk'intwaro yo gukumira abatavuga rumwe n'ubutegetsi, no mu gihe ubwisanzure bw'umuntu bugengwa n'ukwiyegurira ubutegetsi, gutumira abantu mu biganiro bigaragaza nk'ubusa butagira umumaro. Yewe bino biganiro reka nkubwize ukuri, ino ntambara igomba kurangizwa n'isasu. Ntabwo ngo ino ntambara ngo izarangizwa ngo n'ibiganiro byo kwa Gisegeti no kuganana na Gisegeti. Ntacyo bimaze kuko Kongo iharanira demokarasi ntiragera kuri demokarasi. Icyizere ntigitegekwa, cyubakwa n'ibikorwa bifatika bigaragara kandi bishobora gusubirwaho. Ibigaragaza guca burundu n'imikorere ishingiye ku gitutu n'akarengane. Hari angaha ubona ko guverinoma n'ubundi yo ikoresha ibintu ubona ko iri kubangamira gusa abaturage. Ndababwiza ukuri, guverinoma ya Kinshasa ni donc Mobutu yari umudictateur. Burya ntuza Perezida Kabila nubwo nawe atarangije intambara ya M23, ariko burya Kabila abaturage bafite ubwisanzure baravugaga. Hari ibintu byinshi yagezeho ubona ko yagiye abigeraho, mu gihe ino leta muri leta zishobora kuzandikwa mu mateka, muri leta mbi, leta Gisegeti izabamo. Ni leta kugeza amagingo y'angaya nta kantu na kamwe yari yageza ku baturage. N'aka kamwe wavuga se nakahe? Yashyizeho leta de siège, yanafunze abajenerali, abandi bajenerali arabica. Nuko ngo ashobora kuzaba mu mateka mu bafunze abajenerali benshi n'abishe abajenerali benshi. Ibyo byo azabikora. Ujya kuvuga arakuzibya. Nuko ngo uhungabanyije umutekano w'igihugu n'umudendezo w'igihugu. Ariyo mpamvu uri kubona ari kugira opposition nyinshi. Nukubera kubura ubwenge niko nabivuga. Ni Repubulika ya Demokarasi niragira muri demokarasi. Sibyo? République démocratique du Congo, ariko ni ya demokarasi. Mu Kinyarwanda se République démocratique du Congo. Mu Kinyarwanda wano ni Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Guharanira. Ze guharanira biri hehe muri rya jambo. Bon, reka tubyihorere. Donc warakoresha igifungo kugira ngo acecekeshe abantu batavuga rumwe nabo we, abandi akabica.
abandi babona ko bikomeye akabagira impunzi. Ni muri urwo rwego rero gusaba kurekura imfungwa za politike atari igikorwa cy'impuhwe gitegerejwe, ahubwo ari igisabwa kugira ngo demokarasi igire isuku n'ubuzima. Sosiyete yemera gufungwa kw'abavuga ibitekerezo. Sosiyete se yemera ko hafungwa abantu bavuga batanga ibitekerezo byabo? Ahubwo hafungwa abantu bafite amakosa runaka. Abantu bafite ibyaha bakatiwe n'inkiko barafungwa, ariko baragenda afunga buhoro buhoro kugeza igihe azabamarira. Mukomeze rero mugubwe neza, mugire ubuzima bwiza, Uwiteka akomeze kwibana na buri wese. Abakunzi bacu turabakunda, ahangaha ku Intare Official tubifuriza kugira ibyiza, kugira Imana n'amafaranga. Gaho rero tubifurije gukora subscribe ahangaha ku Intare Official, kandi mujye musharinga ibiganiro byacu. Mukomeze rero mugire ubuzima bwiza, Uwiteka akomeze kwibanira na buri